자물인샤. Ndashimira Imana ko itakunze ko mpfa nabi ikaba yaranzanye mu mujyi wa Kigali ikaba ihampaye gakondo disi burya mubona mu matara ya ninjoro yaka muri uyu mujyi wa Kigali haba harimo na nayo ku nzu yanjye abayobozi b'umutekano iyo barimo kuvuga mu nama ngo mujye mucana amatara yo hanze ku gipangu nanjye iryanjye ubu ndara ndicanye nkavuga nti umva wangiriye neza we nirirare ryaka hakurikijwe ukuntu mwari munzi hano mwari muzi ko bishoboka akawunga kacyaduka ikabuga kagura ijana na mirongo itatu nomero ya mbere bibiri na rimwe kagura ijana na cumi nomero ya kabiri nibwo nari nkigera inaha mba mu rubirizi nakoze ikiraka hakurya hakuri aka gasozi cyo gukotera igipangu ku muntu ntavuze izina muzi mwahitamo umuseka aranyambura nkora ikindi cyo kubagara urubingo epfiriya mu mafamu baranyambura inzara igiye kunyica njya gutegamo imitego y'inkware tugiye gusura inkware mugenzi wanjye impiri imuruma kaguru asubira mu cyaro cy'ibicumbi Rwamagana nsigara mu nzu ngenyine nkajya ntungwa n'imboga z'inyabutongo burya mwabonaga nza mu rusengero rw'isa muduha muri nibature mfite akambaraje k'umukara abantu benshi mwagiraga ngo ni ugukunda nibature naho ubundi nabaga naraye ncunze ahantu imboga zitoshye ziri ku muhanda zameranye n'ibishokoro na kimari mu gitondo cya kare mu rukerera inyoni zikirimo gutangira kuvuga nari mfite inzara zizi guca imboga narakataga koco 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 reba hirya ngaruka hino kaci kaci nkuzuza mbaraje nkahita nkatira mu rusengero nkicara ku ntebe z'inyuma niba tureba kayigisha nkafashwa ariko bamara gutanga amatangazo ngo basenge nkasohoka mu bambere comora agashashi kanjye munsi y'intebe havangamo n'ubunyobwa bwa senkane nabutekaga kabiri mu isafuriya y'urwuma mama yari yarampaye ati igi Kigali gushaka ubuzima kuko naje mpunga inzara y'icyenda n'icyenda na bibiri ampa agasafuriya gateye urwuma ampa agasahani ka plastike ampa n'ikiyiko cy'igitiyo cyahengamye twari twaraharuje ibikoko igihe kirekire ampa n'agasate k'akaringiti ngaho nzagera nzajye niyorosa ko ariko nshaka ubuzima bumbesheho mbesheho na mama ndetse na bene mama data yaramaze iminsi mike yapfuye inzu y'iwacu irahirima igwa itagira cyubaka igwana n'ikigonyi cyayo igushijwe n'imbeba zari zoherejwe n'igitero cya Nyabingi kuko Nyabingi yari ije gutwara ibyayo data amaze gupfa tuba bakene bo ku itorero mbonye tugiye kuzapfa mushiki wanjye dufata umwanzuro wo kubohereza ari babiri bakajya bajya gufunguza igasetsa reba nayo kuvaho bita inzige ukajya igasetsa ya Kibungo yagarukaga amaguru yarabyimbye ibitoki byamuhiraga ku mutwe akabirya ibindi bigahuguta uruhumbi biteze ibishyimbo nibura n'ibihwagari nibyo byahageraga ibindi byabaga byaramumereye ku mutwe agenda ijoro yikubita mu bishanga agaruka utamenya gutandukanya itako n'impfundiko kubera yabyimbye amaguru ibyo mama bibonye aravuga ati mwana wanjye aho kugira ngo tuzicwe n'iyi sukari bita sukari guru tugura mu mabutike ya hano tukayivanga n'ibi bifu byo mu cyuma cyo kwakaramuka hari icyuma cyasyaga myumbati amasaka amamera ibihwagari soya n'ibindi nk'uko mubizi nta sima yari iri ku ruhande no hasi byari itaka n'ibyondo bakururagana n'ibitagangurwa n'agafu kose bakarundanya n'ibyo hasi bagashyira uruhande rumwe hari abakire bazaga kubitwara bakabishyira ingurube icyo gihe rero twahisemo kuzajya tubigurikira kuri mirongo ine tukabicuranwa n'abakire hanyuma tukagenda tukabitogosanya na ka gasukari ka sukari guru ariko ikiro cy'ifu ukagishyira mu kiro cy'amazi ntigifate igikoma kubera ibitaka n'ubwoko bw'ibi tukayungurura ukajya unywa imisenyi ibyo mama aravuga ati bigiye kuzanyica mwana wanjye bimutera impyiko abonye tugiye gupfa niko kunyohereza i Kigali mbandaje uyu muhanda nawunyuzeho nawunyongeyeho hano yitwa ku Kiziba abagore n'abadubikagamo ntaramenye igare neza ariko Imana irakunda iranyigisha birangira ndimenye mu isoko rya Kabeza aho ryahoze ubu amajyambere yaraje barizanye hafi
nakoreyemo abakarani bakajya bamfungirana kubera ko naje kwivanga nta mafaranga 500 y'ishyirahamwe natanze byaranshanze ndakomeza ncanga ubuzima nubaha Imana ariko Imana iravuga ngo nzakugirira neza none kuva kuri urwo rwego sogokuruza rwahidi nyakabwana niko yitwaga na sogokuru Paul Karasanyi na data ashaka abagore babiri na mama wa gatatu nta numwe wigeze asezerana abahungu babiri data yabyaranye n'abandi bagore n'abakobwa babiri barishingi nuwagerageje kugira ngo ashyingirwe ngo ntazatatira igihango cy'umubyeyi Bikira Mariya imvura yaraguye padiri yari kuva imusha kandi ishyamba ry'igahengeri ryari rimwe abanizi banigaga abantu ngo bitwa gukata amashu padiri atinya kuza Karora mujyaniraho umudayimoni wo kwishingira barafashe nari mfite ubwoba ko ibyabaye kuri bene wacu nanjye bizambaho ariko kubwo gusenga Imana no kuyegera nk'uko muzehe yabivuze imbwirira mu gishanga cya Nyirakanamba no muri nanga umurimbo nigaragura mu mazi umusundwe wanyinjiye irambwira ngo nkwiciye umwaku ndawuhambye nzakwambika impeta ku rutoki nzagushingira bose bareba nk'abahungu n'abakobwa nta cyerekezo cy'ubuzima nari mfite ariko umva yangiriye neza we Jehova Jire Jehova Shama Jehova El Shaddai umva yangiriye neza Amen hallelujah noneho uvuga Imana wongere uvuga Imana ubisubiremo cyane ukore ku muhogo wawe wongera kavorime maze umvugire ngo Imana Imana ishobora byose iduha abagore beza ndetse n'abagabo beza itwambika tukaberwa ubu buzima mureba nukubera Imana ubu niyo tubikesha terambere tugezeho nukubera Imana habe ntihari amatushe none hageze amatace nukubera Imana amen haleluya dusome jambo ry'Imana Yesaya igice cya gatatu murongo wa cumi turaganira igihe kitari kinini ku ijambo rivuga ngo abakiranutsi bazagubwa neza Yesaya gatatu icumi Usome ijambo ry'Imana ni kuri paji ya 664 mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Hagize hati muvuge. Ijambo rya mbere haravuga ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza. Kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo ndasubira muri mwe muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo amen abakiranutsi bazagubwa neza abakiranutsi umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo barasenze Imana irumva umuririmbyi wundi arongera araririmba aravuga ngo gukiranuka burya n'imibereho ucuruzi bwunguka budahomba harimo ibyo kurya ibyo kunywa ndetse n'imyambaro bene data mwe urumva harimo ibintu imirire Minywere n'imyambarire muvuge iri jambo ni ijambo rizanye uruvugiro muvuge iri jambo rije kwasamura kanwa kari karacecekeshejwe muvuge iri jambo rije kuvana umuntu mu bwihebe bwo mu bwigunge aho umuntu umeze nk'uwadozwe fite impamvu z'igituma utikomanganya ngo ugire icyo ugaragaza uruvugiro rwawe ntirujya ahagaragara ariko ijambo riravuze ngo noneho mbahaye uruvugiro
muvuge bivuze ko ni imana izanye ico bitegikumwe cyayo igiterera bera iravuga iti dore igihe mwacecekesherejwe n'impamvu z'ibihe n'iminsi noneho ngewe ndabasinyiye ngo mugende kandi nimugerayo muvuge ntihazagira icyongera kugucecekesha mwana wanjye nkuhaye uruvugiro genda uvuge kondisiyo ntabwo ari ukuvuga ibyo ari byo byose ahubwo uruvugiro uhawe nurwo gutangaza ugashyira hagaragara ukamenyekanisha ko aho bava bakagera bazagubwa abaki kiranze rwitambika ntizibura ariko ibasinyiye kugubwa neza njonogo z'abazimu zirabitambitse ziriteze ariko Imana ndavuze itumva njonogo umva wankonje iyo mubishawe ibyo wigira byose namusinyiye kugubwa neza kuko nta kindi muciye mubonyemo gukiranuka gukiranuka guhesheje uruvugiro abatari bake ayiwe data we gukiranuka kutwiciye umwaku ijambo ry'umwaku riracecetse rirarangiye ijambo ryo gukiranuka niryo rifashe inzira n'uruvugiro mukomere haleluya abakiranutsi bazagubwa neza iminsi umaze uhura n'agasuzuguro birashoboka ko kaherekezanyije n'agasomborotso ariko Imana iravuze ngo kuko wakunze gukiranuka k'ijambo rivuga ukanga ubuki ugome nicyo kizatuma cyangwa cyatumye Imana ariyo papa wanjye igusiga amavuta atarayo kurira ataragukanyarika ahubwo yo kwishima gukiranuka ni hatari yarangiza ikakuzamura wari nk'igikuri umeze nk'uhengereza ikakurutisha bagenzi umuntu ashobora kugusumba bitewe n'icyo ahagazeho ariko niba umuntu agusumbye bitewe n'uko ahagaze kugukiranuka emera azakwemeza atabitewe n'uko avuka ahubwo bitewe n'icyo ari cyo ahagazeho cyitwa gukiranuka gukiranuka kugaburiye abantu gukiranuka gufunza iminwa y'intare gukiranuka gufunze imiryango ya gereza gukiranuka kuvuganiye abagabo n'abagore rubyiruko rw'abasore n'inkumi n'abana bato babyungukiyemo gukiranuka kumaza abantu inzara mwebwe nimuhagarare ku karubanda Imana ibahaye uruvugiro mutangaze ko abakiranutsi bazagubwa neza ngira ijambo mbazaniye birashoboka ko hari ikigukanga mu ijoro ariko kugubwa neza kwawe kuraza kuva kugukiranuka icyo nkusabiye ni ugushorera imizi mu gukiranuka ugakomeza ukanyunyuriza muri uko gukiranuka kandi ubwo aho hantu ushoye imizi ni muri Jesus Kristo kandi aho hantu hitwa mu mparatura amabuye ya rugereka amashyamba yatinze kurera yono mu bicuku by'amajoro mu masengesho tindayo ihabangira uruhetame rw'umuheto wa rwigonzi ndavuga suforume y'umuheto ubwo ni ukwihina gutya ihabangira uruhetame rw'umuheto wa rwigonzi birasobanuye ngo wagondoka wagondoka ni ijambo rivuze ngo amasengesho yarangije uvana yakantu kazakugeza ahantu utari kuzagera wagondoka babisha bose bakagwiriranira igihumura guhwera bakazazanza mu kudasebye kandi kigusebya cyari cyaje
bikagutera kweguka ukema ugashira impengame kuko abahengereza bose bahengereza be bahengamye ari kurema ugashira impengame maze ukarebana n'uwo Yesu wagororwa umugongo hakoreshejwe inkoni bitinga ariko arangije kugororwa umugongo na wagorora umurongo haleluya ngubugonje ni ngonga yabigongeye mu ikorose ryitwa gorogota arangije agorora mapine yerekeza hepfo yo mwanya mutezi kumbaraga zikikurwanya Yesu yarahagutanze wo gakizwa we ageze kwa nyamutezi ngo mujaburira kantu akamujabika hantu amujuju ubyukuntu amujogora umugongo aramutaganga zintagarira zibana nubu shitani aracyemera ko ari umunyembaraga wa mwami wategerejwe imyaka 2,000 arashoboye yitambika mu nzira z'abakiranutsi kugira ngo abakubitire igini aho riva rikagera ngenda shimira Yesu umugahura w'ibyera wambonye mu mwizerwa akangabira mfite icyemezo cyiza cyo kumukorera kudakorera uwo mwami no kunyagwa zikagira zite nubwo itangira ryacu ryabaye ritoya cyane ariko amahirwe yacu twebweho dufite gisunika amaherezo yacu amanywa nijoro duhora twunguka gisunika wacu Yesu we nukuri warakoze rererererere gisunika wacu Yesu we mfashirijwe kabeza abayo yabamenye kera abayo yabamenye kera cyane muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza nubwo ufite ikikubangamiye kitakoroheye ni usanga muri wowe harameze mwimbuto yitwa gukiranuka icecekera uwiteka aho ngaho yiswe izina ryanze uko nzabigenza icecekere yarenge yabera nawe iraje ibigenze neza ngwibarangura ibyanze kubaranguka ariko bikwiye kubarangurwa kuko imbaraga ze yibishabo z'Imana ari nawe zitira na nyuma ya zeri girite muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza Zaburi ya 37. Dusome n'umurongo waho wa 16. Maze dukomeze turebe aba bakiranutsi. Gukiranuka. Niba bishoboka ubwo birasobanuye ngo no n'abakiranutsi bariho niba gukiranuka bidashoboka abakiranutsi ntibaba bariho ariko niba gukiranuka bishoboka hariho abakiranutsi niki cyerekana ko abakiranutsi bariho bitewe nuko gukiranuka nemeje ko bishoboka nuko ijambo ry'Imana ribahamya rihari kandi ritabeshya igihe bazaba batakiriho ni igihe bazaba batakiri ku isi igihe bazaba batakiriho kandi batakiri ku isi ni igihe umwuka w'Imana ubashoboza gukiranuka nawe azaba atagihari igihe umwuka w'Imana azaba atagihari ni igihe itorero rizaba ryagiye ubwo gukiranuka kose kuzomoka mu isi guhite kujyana na banyirako ariko umwuka wera kiri mu isi itorero rikiri mu isi gukiranuka biracyariho kandi biracyashoboka nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona ubu hari umuntu wakicara akavuga ati nkurekeje ubugome nakorewe n'abantu nabiyita barokore bangiriye nabi Horesheje ibitekerezo byanjye nta bakiranutsi bakiriho uri beshya barahari nta bapfira gushi
biba byarakunaniye ipfira ubwawe ariko barahari 3:7 murongo wa 16 ijambo turiho riravuga ngo abakiranutsi bazagubwa neza 16 havuze ngo iki ijambo ribanza riravuze ngo ibi ke niho muri ibiki ibiki turimo turajya dusoma tukabanza akajambo kabanza ibike kambanze mbabwireho gato ni ijambo rishatse kwerekana mu magambo yumvikana icyo bita intica ntikize birangana nko gutunga boda boda cyangwa rugabire igacika umushumi udafite amafaranga yo kuyidodesha birumvikanye byaba ngombwa ukagenza akarenge kamwe kambaye kandi kandi urugendo rugikomeye ibyo ni ibike bingana nko gutunga umwambaro umwe birangana nko kugira telefone ya matushe amatushe yarasibamye batiri yarabyimbye kandi nayo matushe nayo yarabyimbye ukazirikisha ikirere cyangwa umukoba dore ko fimbo ziba mu ngo z'abanyamafaranga muri taburo ubwo urumva yabimeze ite yarahumye mikoro nayo ivuga ijwi igira ijerera yarasaraye ibyo ni ibice ndi kubaha urugero rw'ibintu bice hano abandi bagashobora kuba bagira amata kuko bafite inka birumvikanye weho ukaba udafite n'ihene ngo ubone icyo bita amahenehene cyangwa amashunushunu ukaba udafite n'intama dore ko amatama ntarabonaho nyobwa noneho rero waba watetse isombe nayo wayisabye kwa Jomine turi kuvuga ku bike ukayiteka uyisabye ariko ukayisabana n'imyumbati y'ibisagu iyo bita ibifene yasigaranye nyuma n'urwiri rwo gusasiza inka n'ingurube iyo myumbati bayikatagurira ingurube zabo kubera inzara ikumereye nabi wowe ukajya gusaba isombe bibabi kuko bakuye imyumbati y'imigugirane birumvikanye abari maso tujyane noneho wagira amahirwe bakaguhana ya myumbati kubera ko ushonje inzara y'igihe kirekire yageza no mu magufa ukaza kwanga kunanirwa kwihanganira ko watonora ugategereza ibihiye igihe uri kwitonora ukajya utonora ugira ute uhekenyaho gace gake bikageza ku rwego bigushaririye ariko ukajya ucira amazi ukarya bikageza ku rwego iyo myumbati uza kuyifata imwe ukayiraza mu mazi ubwo ndajya mvuga iby'ubuzima twanyuzemo mbereka ijambo ryitwa ibice iyo uraje mu mazi ukabikora ugamije ko igabanya ubusharire kugira ngo uzayisubire ejo utagamije ko izarinda kwina kuko nta mukene winisha umunyenzi ariyo yinishije ntibikunda inzara iramubwira ngo hoya genda ubivanire mwahuriraho uvuga uti wenda uyu munsi nubwo ndi yibishaririye nagize amahirwe kwa Jamine bampaye imyumbati ariko nubwo ndi yibishaririye wende ejo n'ejo bundi nzarya iby'amazi yagabanyijemo amakare cyo bita urwinike rwabonetse mukomere ya myumbati wagiye urumaho ukayiteka muri ya sombe mu gihe uri kuvuga uti sombe se ndayirisha imyumbati gusa nicyo bita ubugari ugafata imyumbati mike yo muri yo ukayisekura mu isekuru ikijandamye itaruka ukanyuza ku zuba bita akayagirizo ku mufuka ku nkoko ku ntara cyangwa ku rukoma byumvikanye ukaza kujya ugenda unyuzamo intoki buri kanya dore ko nta n'ibitotsi wagira byo gusinzira yo manywa kuko uvuga uti hari n'igihe ibintu byaza bikanyonera umutungo wanjye nanditse nta n'uwo nagiraga ukaza kuyiyungurura mu masaha y'ikirengarenga cy'izuba ukayunguruza akayunguruzo watiye kubera ko itumye neza mu gitondo kakaba kazanye umugesi wagatirura
bakakubwira ko akuzanye atari ko kabo bakagutegeka kubagurira kandi kandi ntacyo kuyagura ufite ntayo kukagura ufite ibice nagira ngo turyinjiremo neza twamaje kubyumva noneho rero bwa buzima bwo kurya ya myumbati ya sombe wase kwikunukira watonoye ya myumbati uhekenyaho ucira ugira n'ibindi umira ugafata noneho bwa bugari igihe utegereje ko izuba riza kubwumisha ukabutogoshejemo ya myumbati y'imisabano ubwo ari isombe ni imyumbati sibyo ari na ya myumbati itogoshejemo nayo ni imyumbati ari na bwa bugari nabwo butagize gute ubona hari abantu batazi inzara ari kuvuga atari kuriya muhungu mwene muhamyangabo na kabagwira arimo aravuga ibiki ndimo ndavuga ibike byose uko wakabirunze mu nda rero bagenzi banjye harabaye ntihakabe indi ikagenda ikabyimba ubundi umuntu nk'uwo reka mbarangira umuti akizwa n'inshyushyu y'inka y'amata y'inka nta nka ugira siko twavuze nta hene nta ntama nta n'inkoko yewe habe n'imbeba bita sumbira iki kujya gusaba amata kwa wa wundi rero kwa Jamina ho wasabye myumbati barakubwira ngo amata y'ejo bundi na y'ejo twayavanze nayo uyu munsi byabaye umuki mubanje kugira ngo hategurwe ikivuguto kandi nka zahumuje kare zagiye zahutse inyana nazo zasubiye mu ruho ngore urayabonye ntuyabonye ubwinda yawe uhu uhu twari dushize kugira ngo rero ubuzima bugarukiye gupfa ko birashoboka ni uku kuzanira icyo bita ivura ishyushye bakarivangira mu ruho rikoze ivunyavu rikoze bakagukubitiramo umunyu bita ingezi utari urugera mu kinyarwanda bawita maze rukagenda bikarura ivura ikajya ribira gutyo rikabira nk'imbetezi kabisa mumbabarire kuvuga imbetezi mu rusengero sinzongera guhera uyu munsi cyakora harabaye ntihakabe maze bakakugarika hariya umwe agafata undi agafata bakagukubita ikintu bita isorori cyangwa isafuriya ndavuga nyamaha cyangwa uruho ku munwa gutu gutu ubwo nakuka ntako no gutera utugeri byakunaniye upfunuka unuka nk'isombe mbisi basekuye ariko nabonye isombe y'ikigali itanuka kwa kundi nibaruka ibirimo ibirungo byinshi hari igihe nigira gutya maze nkavuga ngiye gukorera umugore wanjye agashya nanjye njye kumuhahira uyu munsi nanjye nige kumutekera mwereke ko nkiri umusore nta mikino nagiraga nanjye nari nzi kurepara genda nkahaha isombe ugakubitamo epinari ugashyiramo ibirungo ukavangamo ibitunguru bya puwaro ukamanuriramo tungurusumu ugatambikisha ugashyiramo ibindi bintu hari n'ibindi bintu byitwa ibiringanya bashyiramo ngo isombe ifate maze nkagura isombe ibirungo bikaba ari byo bituma igira ibiro byinshi ni ukuri do ndabarahiye ndakabacaho niruka njya gusenga iyo sombe ntijyinuka isombe inuka bitewe n'icyo uyihaye turi ku ijambo rivuga ngo abakiranutsi bazagubwa neza ariko turi ku karongo kitwa ibice kugira ngo ubuzima rero bugaruke ni ivura ishyushye n'umunyu w'ingezi waba kadakenda guturika cyangwa katenda guturika ibyo birakureba maze byagera mu nda we yewe data we yewe yewe mawe yewe dawe we ucishe pfa na ruguru kandi icyo bita gufunga amazuru ntubyibuka ho mbese bakora icyo bita mu kinyarwanda kurangaza ingoto
urangaza ingota ubundi ugacisha epfo na ruguru no mu mazuri jisho rigatukura ugasigara ugenda uzukagira ngo uri gusubira inyuma. Turashimira Imana yabonye ko turaba kuzagira umumaro mu gihe gisa n'iki, ikaturinda kwicwa n'imyumbati yo gatsindwa iriya myumbati. Niba hari umuntu ushyigikiriye Uwiteka muri riteranira akamushima, namukomera amashyi ntacyo bitwaye. Shimwa Mana, shimwa Mana, shimwa Mana. Noneho tuhasome rero tugende. Uriya murongo waho wa 16 haravuze ngo ibice umukiranutsi afite biruta ubutunzi bwinshi bw'abanyabyaha benshi. Wowe ese burya turya tuntu twitwa intica n'ikizo ufite turaruta imitungo y'abantu bafite amazina yogeye, hamwe ujya gutega bisi ngo munsige kwa kanaka niba Imana itabemera. Yewewe buryo utuntu ufite turaruta ibyo bafite. Dusubiremo, ibice umukiranutsi afite biruta ubutunzi bwinshi bw'abanyabyaha benshi. Kubera iki? Kubera iki ko ibintu byinshi biba ari byinshi, ko abantu benshi baba ari benshi? Ni iki gituma umukiranutsi umwe ufite duke? Soma 17. Ni ukubera iki ibice by'umukiranutsi intica ntikize, impari ntahari z'umukiranutsi ziruta ubutunzi bwinshi bw'abanyabyaha benshi? Kandi ni benshi, ubwo bivuzwa na Bibiliya ntubikinisha. Nuko 17 havuze ngo nuko amaboko y'abanyabyaha azavunika ariko Uwiteka aramira ukiranutsi. Ewe data, ndafashijwe. Nubwo atenga se byinshi amaherezo ariko Uwiteka arabaramira. Iraduhetse ku mugongo ntabwo twanyerera, iraturamira ngitugira ite. Ariko Uwiteka aramira, amenya igihe cyo kugwa kwabo akabaramira, kuko batitwa irindi zina ahubwo bitwa abakiranutsi. Muvuge ko abakiranutsi. Dusome tuharangize. Uwiteka ku munsi murongo wa 18, Uwiteka azi iminsi y'abatunganye, umwandu wabo uzahoraho iteka. Baba we azi iminsi yabo. Muraho torero, muraho bwoko bw'ima, muraho banyakabeza, muraho bayobozi. Uwiteka azi iminsi ya Muzehe. Muzehe yavuye kongo iryiriya, manukire cyangwa gw'Imana irahamwimura, imuza ni Kigali samuduha, yarize ko ari uzagubwane. Uwiteka azi. Aka kajambo kitwa A na Z na I cyangwa I karakaze azi. Aka kajambo nugaturamo wishingikirije ku kintu cyitwa gukiranuka, urabaho wongera ubeho. Azi nubwo bandoze ariko azi igihe nzapfira, nubwo bamvuga nabi ariko Uwiteka azi. Haleluya. Nubwo banyirukanyeho nagombaga gutekereza ko ariho ngomba kuba ariko Uwiteka azi aho ngiye. Haleluya. Muzehe wanjye, nubwo mvuye iryiriye ariko nkaba ngiye kubaka Imana ikambuza, Imana izi. Uwiteka azi. Naho ibintu byo kugenda ninjoro uti kintuza we, ndavuga kibwebwe kwintu narakize. Ubu muri iri teraniro harimo abantu bafashe umwanzuro wo kudasohoka hanze ninjoro kubera gutinya urupfu. Yewe Samu, kwintu narakize. Ugasohoka wagera ku rugi kanze ugatega ugutwi ngo wumve ko hanze nta, ukifuza ko uwaguherekeje ari nawe ujya he imbere. Baba data we, Uwiteka azi. Maze wakingura urugi
gakata serire abatagira serire ubwo bafite cya kintu bita igikondo ngo nkwinku nkwinku nkwi cyajwe gira ati tu tarangiza gukingura akongera ati nkwi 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 ayo data we kiramfatisha gutinya gupfa cyakinguka kigahita gikubita ngo paf akikanga gakura hakugi gahoro ati zamu uri he gahengereza hanze kareba hepfo akibuka ko no haruguru naho ariko yabona intosho yibuye akagira ngo soka wajya hanze muri gahunda ha handa agiye akajya yagiyeyo nk'utagiyeyo mbese akamera nk'umuntu uko ntago ariko twese dufite gahunda yo kubirangiriza mu nzu dizi hari abakijya hanze ariko akagera yatagezeyo igikobokobo cyahanukana ku mukana reka imbwa yo kwantuza imoke kubita urutugu ku kibambasi barangu kagaramye agasambya imigeri akibagirwa ko yajyanye na sabu akarahira ati njyewe nzarinda nongera gupfa ntasubiye reka nkubwire nagira ngo nkumenyeshe ijambo rivuga ngo uwiteka azi hari ibintu bitatu ngira ngo nkumenyeshe niba iyi mbuto yo gukiranuka ikurimo ukaba warashoreye imizi muri ko witwa umukiranutsi cyo ni kimwe umukiranutsi hari ibintu bitatu ntasubirwaho icya mbere apfa igihe kigeze niba ushoboye kubyandika ubyandike icya kabiri yicwa n'ikimana yagennye ko kizamwica icya gatatu apfiraho imana yamwandikiye gupfira iseta imana yagene umurani yuzagwaho igikobokobo imbwa ngiramotse hari n'abantu batakijya gusenga hahandi muri gobyore hari uwo twajyaga tujyana gusenga igihe kimwe maze akandagira amase y'inka kuva uwo munsi ararahira ngo ntabwo nzasubira gusenga twajyaga kumureba tuti niko tujye gusenga ati oya mumbabari mubanze musengera ha mufashwe mwuzurizwa ha muhanurira ha mwerekerwa ha ariko sinzasubira yewe nazagira nkakandagira amase y'inka ubwo musirimu urimo kuzana uzagukoraho uwiteka azi iminsi y'abatunganye niko dusomye iminsi yawe imana irayanditse witerwa ubwoba no kugenda nijoro witerwa ubwoba n'uko ugize ute witerwa ubwoba ngo uyu mutobe ngo bampaye ngo ubukombo numeze gutya ngo iki cyayi kiri mu itasi ngo menya kiri mu uburozi kandi nturi mu mwuka uri mu mubiri urimo urahengereza gusa ufite ubwoba bwo gupfa uragatsindwa ahubwo uragakizwa ukajya uhengereza umva nta na haleluya nta na mina nta na mwami Yesu ndagushimiye nta na ndabisengeye ahubwo ni oya bigeze kumpanurira ko ba uwiteka azi iminsi y'abatunganye ikintu Imana igusaba ni kimwe ni ugukiranuka ubundi nawe ukakira kugubwa neza dusoma umurongo wa 19 haranditse ngo ntibazakorwa n'isoni mu gihe cy'ibyago mu minsi y'inzara bazahazwa itangazo isoni zibaho mu gihe cy'ibyago birumvikanye mise ndirangiza biravuze ngo ntibazakorwa n'isoni mu gihe cy'ibyago igihe cy'ibyago itangazo riravuze ngo isoni ziba zihari zagukora rwose ariko kuko ukiranuka Imana iravuze ngo nubwo ari igihe cy'ibyago isoni ntizizagukora mvugira ngo amena ubitewe n'iki nuko ukiranuka kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome nicyo kiratuma isoni ziza mu gihe cy'ibyago ariko zajya kugufata Imana iti wasoniwe
ngira ngo nkunda guceceka iyo ni imana ariko ku mwana wanje nakubitasha ceceka isoni zigahita zivuga ziti kuko ari imana ibivuze reka tuzinga umurizo tugende ukabaho udakozwe n'isoni kandi ari igihe cy'iki cy'ibyago muvuge ko abakiranutsi tugane ku musozo Yesaya gatatu murongo wa 15 mvuze gatatu ni 33 abakiranutsi bazagubwa neza mana murongo wa 15 ngeze kwa Yeremia ariko nagarutse ngeze kwa Yesaya havuze ngo iki haravuze ngo ugendana gukiranuka akavuga ibitunganye akagayinda miva mu gahato ijambo rirakomeye kugayinda miva mu gahato kwemera kwakira ibyo wakoreye taro gukoresha umuntu icyo bitaga tunambwene ngo kunda ugire byinshi guhembera umuntu igihe agashwishuriza impongano bamuha bivuze ngo yanga ruswa akipfuka mu matwi ngo atumve inama yo kuvusha maraso mani dutabare kwipfuka mu matwi ngo tumve inama yo kuvusha maraso kurwanya kagambane kutagishwa inama yo gukuramo inda ngo ubwire umukobwa ngo uzabigenzura cyangwa indivemo ngo muvushe amaraso mwica umuntu akipfuka mu matwi ngo atumve inama yo kuvusha iki agahumiriza amaso ngo atarebe ibibi 16 hari akajambo kameze nk'urutoki rw'Imana kanditse ngo u na wa na o bagasoma ngo iki subiramo kongera uwo uwo ni uzatura harengeye ariko mana we yikingira igihome cyo ku rutare iki gihome ni Yesu azahabwa ibyo kurya bimutunga umva ko kantu uwo muntu Imana imusinyi ibyo kurya bimutunga n'amazi yo kunywa ntazayabura ntiyashaka bari igihe cy'impeshi Imana imusinyi amazi nashaka bari igihe cy'inzara Imana imusinyi imirire mwene wabo n'iminywere sekuru w'imikacangire nyirakuru wa guguna azahabwa ibyo kurya bimutunge itamuciye ko ari muremure cyangwa mugufi itamuciye ko ari inzobe cyangwa igikara nashaka azaba afite mu maso ahombanye nk'ahingagi bitiza bareba n'abantu bavuga tarasane gitera ratanda manko muhobobo aragenda rubira iki aramaze apfa kuba afite gukiranuka Imana iravuze ngo kubera koko nyine azahabwa imirire n'iminywere sawa murashaka imirire idafite ikibazo mukiranuke murashaka kunywa bidafite inkurikizi ubwitangazo ndikiza hagaragara dusoreze Yesaya 55 ku murongo wa 21 dusenga Imana umuntu ufite agakaramu yandike na Yesaya 61 umurongo w'icyenda Yesaya 61 umurongo w'icyenda ariko tuhihorere dusome 65 umurongo waho wa 21 ijambo riravuze ngo abakiranutsi bazagubwa neza niwo mutwe w'ijambo dufite ukwibukiranya havuze ngo iki haravuze ngo bazubaka amazuba yabemo abo ni abakiranutsi kandi bazatera inzabibu barya imbuto zazo
makumyabiri na kabiri ntibazubaka amazungu abandi bayabemo ibyo birasobanuye ngo Imana izabakubitira umuzimu w'uruze rero bajye bubaka bahatindi ntibazatera inzabibu ngo ziribwe n'abandi kubera iki kuko bazamara imyaka nk'ibiti bivuze ngo imyaka yabo Imana yabageneye bazayisoza badakenyutse nk'ibiti kandi ibiti ntibireberwa ku burebure cyangwa ubugari ahubwo gutinda no kuramba ko ibiti bicungirwa ku burame bw'igishyitsi cyabyo mu butaka kuko abakiranutsi bazamara imyaka nk'ibiti kandi abatoni banjye umva Imana bazashyira kera bishimira imirimo y'intoki zabo ayo data we 23 ntibazaruhira ubusa kandi ntibazabyara abana bo kubona makuba ndafashijwe nanone Mana kuko bazaba ari urubyaro rwawe umugisha n'Uwiteka hamwe n'abazabakomokaho ayo data we 24 dusoze maze ubwo bazaba batarantabaza nzabatabara kandi bakivuga nzumva mufunge Bibiliya nta kintu kiryoshye nko gutabarwa utaratabaza nta kintu cyakuryohera nko kumvwa utarataka ibitumye utabaza biraje ariko Imana igutabaye utaratabaza ahandi uzabisanga keretse gukiranuka igihe uzaba ukivuga utaramuwiteka nta utaravuga ngo ntabara ngo utangize nta Imana ibe yavuze iti komera mwana wanjye nzakujya imbere ahataringaniye Imana iguciye icyo bita gukiranuka subiramo gukiranuka ongera gukiranuka ubwo ni kangahe gukiranuka kangahe mukomere cyane gukiranuka aka kantu kagizwe n'ibintu bitanu niko Imana izashingiraho ikugaburire abandi bashonje niko Imana izashingiraho ikubyaza abana badafite umwaku abandi rwababuranye niko Imana izashingiraho ikwicire nyabingi abandi zabanize niko Imana izashingiraho igusetse barira gukiranuka ubishoboye sawa ubinanirwe upfe dusoza ndagira ngo mbabwire ibintu bitanu maze mumfashe muramfasha tutangire gu mundebe neza mumfashe tugende muvuge nge mbumva muvuge gu subiramo hatinde je bivuze iki aha ongera usubiremo twumve iyo umuntu akubwiye ngo gu abavuze iki iyo havuzwe ngo birimo gu komera muzehe cyane ndakwemera Imana ikomeze ikwemeze n'ibitakwemera iyo umuntu avuze ngo gu abavuze iki abavuze uburyohe ntagereranywa cyangwa icyanga umva kuzamubona mu rusengero abandi baririmba we ukabona nta bimurimo kandi ari muzimu yatakaje kuzamubona isi yahindutse nawe agahindukana naye akazinga mu nkanyara akagenda yabishye ngo isi yabishye nawe akabiha yatakaje ariko umuntu utaratakaje gu abaririmba ngo naho ndiho naho napfa
Ziko nkundwa n'Uwiteka ndamahoro naho hazi ibyago byinshi. Ubu ngubu Yesu n'umukiza wanjye. Nariragije, niragije Imana Data. Aho imirima yarumba yisika kumubwira ngo ibyo wirirwamo wirata ngo urimo urasenga bizakuzanira icyorezo cy'inzara kandi uzanapfa. Agahita aririmba ati mfite gu naho ndiho naho napfa nziko Yesu ampibyo nkena byose nda mahoro. Subiramo gu mu gukiranuka harimo gu mu gukiranuka harimo gukira bivuze ngo ubukire n'icyubahiro no kudapfa byose biri ijambo riravuga ngo byose biri iwanjye. Noneho rero guyo zagucitse nakira ikagucika ubusigaranye guhera ugapfukuma ukagagara. Iyo gukiranuka byanze kuzura Imana ifata gu ikazihisha bakazajya bavuga batari kuyu muntu ko atameze nk'abandi turahumuriza ariko byanze gufata kira bigagenda usigarana ubwo gu ki ra usigaranye nuka data we ntabyo nitayeho naranutse ntago bikimfasha sinkisenga naranutse narayitegereje itinda kuza byagize gute byaranutse mbese ahora n'ikibazo yakanuye amaso ntiwamuboneraho igisubizo nta jambo rihumuriza yize byinshi ntiyafata asigaranye nuka ariko iyo wujuje gukiranuka bibiri iravuga ngo namuciye nk'imanzi dusoze mu kiganza cyahe cyanjye cy'iburyo imanzi murazibona iyi mirongo minini minini yitwa imanzi niba Imana ikwemera nk'umukiranutsi igutwara mu ki hari umuntu usiga ibiganza niza dusiga rekeraho umukiranutsi n'imanzi mu biganza byande iyi ibyago biteye utewe n'amakuba akomeye ukwiriye kwihebeshwa nuko bicitse pe Imana ifata gu igahina ki ra nu ka igahita iguhisha muracyazibona imanzi muracyazireba. Iyo umuntu agize gutya abakoze iki kini igiki iki kiba cyitege iki iki kintu bakitege gipfunze Imana igikora igipfunze ikaguhisha mu gipfunze nyabingi kazihondagura Imana igikora igipfunze ikaguhisha mu gipfunze kuko wiswe izina ry'ubukiranutse Imana igikora igipfunze ikaguhisha mu gipfunze jambo ryawe rikavuga ngo njyewe nzakujya he imbere iki gipfunsi mu yandi magambo bakita ngo iki mu yandi magambo bayita ingumi ubundi bakongera bakabyita ikofe iyi yitwa ingumi y'Imana kini kigereranyo cy'ingumi njyewe nzakujya he niba Imana ivuze ngo nzakujya imbere ibaye ingabikubanziriza izakuraho ababishaho utarahagera ahataringaniye nzaharinga niza ihisisinya kikubereye gateripurari amabuye ibishyitsi imikingo imisozi byo kubita ku mwana wayiratikura inzugi z'imiringa nzazicamo kangahe kabiri bivuze ngo Imana ibaye ponsezi kuri buri kimwe igenda yigira ikintu ariko ikagutabara upfa kubura umu
inzugi ze kuko ndu witeka ijambo rikavuga ngo nakumenye kera ntarakurema munda ya nyoko nkwimikisha amavuta kugira ngo unkorere ikongera ikavuga ngo mwana wanje ntukihebe yarambwiye ngo ntiwiganyire wibwira ko nakwibagiwe dore umubyeyi abasha kwibagirwa umwana yibyariye ariko ngiye witeka have we nkora nkwibuka bibiri ikavuga ngo namuciye nk'imanzi mu kiganza amaso yanjye amuhoraho ku manywa akamuhoraho nijoro amatwi yanjye nayo ahora amwumvira ibyanditswe bikabisoza neza bivuga ngo kuko yanyiringiye uvuge ko abakiranutsi komera umucuranzi umva icyo umukiranutsi Imana imuvugaho kuko yanyiringiye ibiteye ubwoba bya nijoro birahari ariko ntibizamukanga mugiga igendera mu mwijima ntizakugeraho kuko gukiranuka kwanjye nzabadiha ikavuga ngo ababishabe bazanesheka kuko yankunze akaramata ariko ba nta muntu uri kubyumva ngo tere haleluya mwoka byaramwe imwe kabiri gatatu kuko yankunze akaramata umva nicyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye cya gatatu azanyambaza mwitabe icya kane nzamukiza mu icyubahiro cya gatanu nzamuhaza uburame muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza muhaguruke dusenge ndagira ngo ingumi y'Imana igende imbere yanjye ngumi y'Imana igende imbere yawe uwiteka sinye isezerano rikomeye ryo kutazakureka ikizatuma bikora nuko kubonyemo imbuto yitwa gukiranuka reka mbabwize ukuri abakiranutsi bazagubwa neza aherutse kujya gusenga Imana iramubwira ngo imurindi umugore gupfakara akiri muto muri iyo minsi haba hahuriye umuntu amuguriza miliyoni amubwira ati murokore nguriza miliyoni n'ubundi muri kampani turakorana nzaya gusubiza amaze kuyimuha igihe kimwe aciye ku rusengero asanga wa murokore wayimugurije arimo arabyina yambaye ikositimu hari udukecuru turi kubyina natwo maze uko bari gucukiza baturi Imana urima ivumbi ritumuka mu rusengero we arababara ati murokore ukuntu twemerwa muri karitsiye abantu baratwemera kampani yacu yateye imbere naho ikisaza kirwa kibyina imbere y'abasaza bagenzi bacyo n'abakecuru batambaye n'inkweto aranshebeje afata imyanzuro ko amafaranga atazayamuha aragenda ashaka n'abandi bantu babiri wabagurira inkota ebyiri arababwira ati muzamurangize ibihumbi 500 ndabibemereye abazanira avance y'ibihumbi 300 arababwira ati 200 birasigaye nzayabaha mumaze kumurangiza bintu byo kudusuzuguza ntayo nzamuha ababwiza ukuri niba abahungu bitaga ngo baroko defense bambaraga imyenda y'imituku nabo barayafata ariko ntibayarya birangira rero nyuma bavuze batari koko dushinzwe umutekano none bakaba batubwiye ngo tumura se biravamora bibanga mu nda kubera Imana yavuganye nawe imucira inzira baragenda bareba ngo komanda wa polisi baramubwira batumva rwose ngaya turayafite ariko yatubwiye ngo tuzamwice dore n'itariki ariko twabuze imitima ibitwemeza tugira inama baranamujyana bamwereka aho bari bapangiye kuzamurangiriza ko yari yavuze ati njyewe nzamukubita kuri moto yanjye ya Jesa nimugoroba mugiuza ahantu tubanze tunywa agafanta kuko ari umurokore nanjye nshiremo rimwe nawe nywa agafanta muhamagare mubwira ko amafaranga ye nayabonye ariko ngiye kuyamuha mu rugo nitumara kunywa agafanta mwicaze kuri moto mu masaha 12 zirenga zishyira saa moya kubera ko kugiwe ngo hari agashyamba katoroshye ariko hari n'agahanda barapanga bati wowe uzahagarara aha nawe uzahagarara inyuma y'igihuru nge n'impinguka hariya na moto muzanye
nzahita mera nkwigenje gakerorante ukuntu ibitagotirorante murayizi rero aje yasa ngo ton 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 ati nzahita njijisha mpite mwegeka kuri uyu mukingo na moto uwa mbere azahita za ni kuri randevu nuwa kabira za nzamera nkuri guhunga chaka kwikiza ariko mufate mukomeze cyane kugira ngo mwereke ko turi kwitaba noneho mwebwe muzahita bari we muheraho muhitama murangiza mpite mbishyura sigaye muvuge ko abakiranutsi Imana iramubwira iti gusenga kwawe kukugiriye umumaro nkuye rwo gupfakaza umugore wawe akiri muto bivuze vira baragenda baramubwira bati yowe oya aragenda baraherekana birangira bagize gute bya bintu by'imihoro arabibarekera ati nkuko mwabivuze ngo muzayikoza hasi umuriro wake nawe ahita mwegeka ku mukingo muzabikore ariko azana ingabo ashyira hariye ahagarara batyo nyuma y'ibihuru ajesa yaje bayumva imanuka itogota bayumva muvuge ko abakiranutsi ngo bahagere ko kwayimwegekaho ayimwegetse ate waratararara ati mfasha kaguru nanjye yaterarara afata wa mugabo babandi no bumwe barahubutse n'undi barahubutse bagihinguka afanda ni gabaze batamaboko hejuru we amaboko hejuru bose bati turapfuye twagenze kera kutari uku kuri kubusa baraye muri gereza babafunze mu gitondo cyakare iperereza rikozwe ubwo bose bagiyemo basanga wa mugabo ararengana hemezwa kagomba kwishyurwa amafaranga ye bakamushyiriraho n'indishyi z'akantuza kababaro hemezwa ko ba basore babiri batanze amakuru bakayatangira igihe bagomba kwitahira wa mugabo bamukatira kwishyura banamukatira imyaka 25 sinje wahera hahera umupagani n'umunyama se ngesha muvuga ko abakiranutse mperutse kujya kuruzi kuroba amasamake bita amafiro nkoresha indobani none uwitwa gahategeka twari twajyanye anjyana kwiga koga noneho uko yakampaye akajerekani aranjyana ngeze imbere aho ntabasha kugera nigarura ajya mu banda aroga aranyibagirwa maze kubera ubuswa karangarika njya munsi yako kajya hejuru imigeri iragarama maze amazi aragenda ajyaha nkajya nyamirava ku kajerekani kakamanura buke nkamira kakongera kakanzamura azamura ukuboko sinzi ukuntu baje kureba gutyo babona akaboko kari guhingutsa akaganza batayiwe bati yategeka we bati umuntu wabanda arapfuye bati niwe wamujyanye shokwe imivumba barakubita baragenda bamvanayo numva ni ibisanzwe ariko ngeze imusozi ndi gutaha ku ruzi rwa Nyamatete hafi y'ikarenge narebaga ikiyaga epfiriye ngeze ku musozi numva ndikanze numva napfuye we data we ibi turi kubivuga ukumva biroroshye ariko ubutabazi bw'Imana nibukugeraho ikaguca gukiranuka ikagukiza nibwo uzamenya ko bya bintu bikora reka dusenge mwongere muhaguruke abicaye tugiye gusenga isengesho ririmo icyifuzo ariko ndumva nifuza ko bitubereye byiza iyi miceke itataha idakoze icyayishyize aha ndumva nifuza ko aha hantu naha yavugaga nayo ntacyo tuhatera amavi twese bangahe tugasenga isengesho buri wese akitakambira ku Mana akayibwira ngo nshoboza gukiranuka ubaye wihuse ugatanga abandi byapfashe fata ga telefone kawe ndabizi hari abantu bashobora kugucunga ugasize bakagatwara fata ibitabo byawe bibiliya yanjye barayibye ndababara ugenda utera ivi hariya cyangwa hariya dusenga n'isengesho rya nimugoroba twinginga uwiteka Imana yabera tuyibwire ngo dushoboze gukiranuka
kugira ngo tuzagire iherezo ryiza. Kuko reka mbabwize ukuri, ibyo birica. Musaza aherutse kugira gutya ngo inzoga baramubwiye gukizwa aranga. Ngo ataha ataha ziko atashe kwa Madalina ataha mu gihuru cy'imihengeri. Uko yakaryamye azingaryamye mu nzu, aryama hejuru y'umwobo w'inzoka. Inzoka rero nayo yitahukiye ibura umwobo wayo. Ngikomeze gushakashaka aho yihisha yinjirira, irahabura. Isanga muzehe wa bikote yaryamye yasamye. Urumva ibibazo? Ukiranirwa kurica ihita yinjira mu kanwa ke. Sanga harashyushye ariko mu gahato umuhogo wabaye hatoya irahata. Ihase rero muzehe abura umwuka, abukarashiruma ayirumye nayo iramumpa. Bivuze ngo yariye inzoka nayo iramurya arapfa. Hashize iminsi itatu abana barimo gutashya inkwi zo gucana ngo bakurure urukwi rwumye, igihuru kinyeganyeze, isazi ziratumuka bishima bati megeri we cyangwa ibihepfu cyangwa ibihumyo by'ibyobo. Babona wabikota tumbarayemo bariruka bavuze induru. Abantu baje kureba basanga niho muzehe yaguye, bagenzuye basanga yapfanye n'inzoka yayirumye nayo yamurumye. Bivuze ngo yatashye yasinze ataha mu gihuru aziko atashye he mu rugo. Ibyaha birica, nubwo ubyanga ukabikora, ukabikora gake gake, ukabikora wanga utarebera ryoshye ryoshye, gahoro gahoro bizakumunga bikunogonore bisiga amateka mabi. Dusenge Imana. Disi namwe abasigaye mu ntebe, nimushaka mwinyurira aha kandi ubishoboye nawe yapfukamaho ari adashatse no kuvaho. Ngo zikwemerera gupfukama wapfukama tugashaka mu maso h'Uwiteka. Fata indi mikorofone hariya, nunda fata iyindi hano zibe nk'eshatu. Dusenga isengesho ry'intabaza, dutabaza Imana imanukire kutweza. Kandi muri aya masengesho tugiye gusenga, tugiye gukoramo ibintu bibiri bitoroshye. Tugiye gusenga twatura. Ubu umuntu wese uri hano wumva atajya mu ijuru impande iramutse ivuze, aturira imbere y'Imana uyibwire ibyaha wakoze. Yes. Atura mu izina rya Yesu ukire. Yeah. Tugiye muri aya masengesho gukoramo icyo bita kwaturira Uwiteka, tumubwize ukuri, tumusaba imbabazi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, tugiye kumusaba imbaraga zidushoboza gukiranuka uko byagenda kose, kugira ngo tuzagire iherezo ryiza. Byarakunaniye gukiranuka, byarakwihishe, kandi bikwihisha atari byo byihishe, ahubwo ari uko wabikwepye ukabikeneraho bitari biri. Mu businzi ntibifata, mu busambanyi ntibyafata, mu bujura no mu burozi, mu kutiringira imbaraga z'Imana ukiringira iz'abapfumu n'abandi bantu b'abakonikoni ntibifata. Uri gushakira Imana aho itari. Imana ituye ku murongo witwa gukiranuka. Bibiliya iravuga ngo mu nzira zo gukiranuka hari ubugingo. Abaririmbyi baha bigeze kujya bayiririmba ngo no mu mayira yako nta rupfu rubamo. Simwe muyifite hari hano ra. Ngo nubwo duhuriramo n'ibirushya ariko tuzabaho iteka. Ngo abagenzi naho baba ari abaswa ntibashobora na rimwe kuyoba iyo nzira. Umuntu umukiranutse arabyiyumvamo, ariko umunyabyaha nawe abyiyizimo. Aturira Uwiteka umubwira aho utakiranutse. Nurangiza umusaba imbaraga zigushoboza gukiranuka, uzasoza udasebye. Reka dusenge. Ngiye gusenga isengesho ryo gusaba imbabazi. Yes. Mwene Data arasenga isengesho ryo gusaba imbaraga zidushoboza ibyo turaba tubishoje. Mwaturira Uwiteka aho muhagaze, aho mupfukamye, bwira Imana ibyakubabaje, byakwangirije ubugingo, byatumye udafata icyiciro cy'umwuka mwiza wagombaga gufata, byakubujije amahoro wagombaga kugira, byakuraje mu ivumbi waragombaga kurara ahumutse hakoropye. Aturira Uwiteka. Mwami Imana Nyiringabo, Yesu Kristo, ni wowe wera, ni wowe dupfukamiye, Data we, Yesu, Sisima Dovesta, ah. Yesu wera wa Israheli, Jesi Nyumaya,
Ese mota yuye. Ibihe byawe urabizi kandi nibihe byacu urabimenya. Hallelujah. Yesu Kristo. Umenyera kure ibyo twibwira. That's. Uwiteka baraturondoye uratumenye. Uri ruhande rwawe. Banishimwe. Uzi myicarire yacu. Ese pota come stai. Uzi nimihagurukire. Yo. Mwene muntu byaramugoye gukora ibyo gukiranuka kuko yimitse ubwami bubi. Honest before Santiminia. Duciriye bugufi imbere yawe. Data. Twakoze ibyangwa n'amaso yawe. C'est dix months ever de quoi. Twariye ibihumanya byizi. Yesu Kristo. Twarengeye ibyaha turabihisha turabyorosa tuzi ko ari bibi. Bigenda bitugiraho ingaruka byo kwangiriza ubugingo bwacu. Isezerano watugizeho rimera nk'irigiye ritunyerera riduca mu myanya y'intoki. Ntitwasatira Kanani yacu vuba kubw'ibyaha. Biguteye agahinda nawe umera nk'utwihoreye. Yesu est en commun. Igihe kimwe na kimwe wavuye mu ruhande rwacu. Data. Uturekera ababisha baratudiha turaboroga uraceceka. Yesu Kristo. Ibyaha byacu byadukururiye ibyago. Leste vosi mando kestai. Bitwinjiza mu isi y'ubwihebe bitari ngombwa. Imbere yawe niho duhisemo kwikubita. Yesu Kristo shate simando winya. Ninde munyembabazi nkawe. Uri Imana. Ninde munyembaraga nkawe. Uri Imana yera. Ninde watubabarira. Uri Imana ishoboye. Nyemerera imbabazi zitugereho. Zine mando vestance. Abatoya n'abakuru twaracumuye. Yesu. Twakoze ibya. Yesu. Bituma tudashyikira ubwiza bwawe. Yesu. Ariko tumaze kumenya ko kuva tukiriho. Turi iruhande rwawe. Imbabazi zawe zikiriho. Utugirira imbabazi. Ubuzima bwacu biracyashoboka. Turi iruhande rwawe n'utweze. Ko watubabarira gukiranirwa. Etazi meni fosa. Cyashoboka ko watweza. Yane wise bone tawizimora. Cyashoboka ko twakongera kuba abantu wemera. Data. Ubwo tutemeranwaga nawe. Duciye bugufi. Benshi bagakora ibintu bameze nk'aho ari uguhatiriza. Ariko bazi ko bafitanye urubanza n'Imana. Data. Imitima yacu yiyiziho urwarwo rwaza. Twaturiye imbere yawe. Duciye bugufi. Mbabarira. Duciye bugufi. Ubabarire. Twese. Ubabarire. Tudutunganye twese. Twese. Dore uko tuje twihebye. Ibyaha ni byinshi. Natwe turabikuzaniye ubidukureho. Urakoze ko tubabariye. Urakoze kuri umunyembabazi. Urakoze Yesu. Urakoze kudutunganije. Urakoze Yesu. Urakoze kutubonereje. Urakoze Yesu. Maraso y'umucunguzi. Yesu. Yesu. Natwe turishimye kuko Imana itugiriye ibambe. Wongere uturebere mu mpuhwe zawe. Mu mbabazi zawe. Marinete y'urukundo rwawe. Wongere yatwitegererezemo. Bituma uduhanaguraho imyanzuro. Wadufasheho yo kutureka. Yesu. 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 Kuko ibyaha bimaze kuba byinshi. Yesu. Wavuye mu kibuga twakinanagamo nawe. Witandukanya natwe. Uturekere ababisha ngo badukubite byiza byiza. Ngo badukubite batunogonore. Ariko tutaranogonoka. Tuzamuye ijwi ry'itabaza. Tutabaje Imana papa. Tugahayeho kwirengagiza nkana. Tugakora ibyaha. Ariko twari tubizi ko gukiranuka kugira umumaro. Imibiri yacu yuzuye ibinure. Niyo yadukwegeye mu byaha turacumura. Imbabazi zawe zitumenekeho. Urakoze kutubabariye. Natwe tugiye gushobozwa. Kuko ari wowe udushoboza. Tugiye gushakashaka. Kuko twakora iby'umwami ashima. Tugiye gushakashaka. Twakihuza n'Imana. Maze dukore ibyiza. Ntabwo tuzongera. Urakoze kudusinyiye imbabazi. Mu izina ry'itubabariye. N'umwana wayo Yesu. Amen.